Ndize Samuel mutsinze kipe ya Marine ibitego bibiri kubusa ibitego byatsinzwe na Andre Onana mu gice cy'akabiri iki kibafashe kubona intsinzi mu gice cy'akabiri kandi gice cy'ambere cyane yari ubusa kubusa bo twetwaje gukina match zose zisigaye turi kuzifata na finali kuko turi kwitegura finali niyo mpamvu twashyizemo imbaraga twakwiye gucura tatu kuri ibyo umunani no kugera kuri finali neza mwabimenye ko Kiyovu itabonye atatu yego twe turi gushaka atatu kubera turebe yuko twagira ku mwanya mwiza wuzita kuko zose biracyashoboka hanyuma mufite umukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro na ekipi ya PRFC bivuze iki kuri ekipi ya Rayon Sports imaze imyaka irenga ibiri idasohokera igihugu bo twe kuri uyu mwaka dushaka igikombe aricyo cyose niyo mpamvu twageze kuri finale kandi niyo mpamvu turi kwitegura dukina match ayo yose na finale ndizera yuko bizamera neza kuri finale hanyuma dusoza ni icyo wasaba abafana bazaza kureba match finale ihuye ni icyo wababwira abafana icyo nabasaba ni